Nici cyatumye rero ubukwe ubwo uwambika impeta wavugaga yukwe ubukwe buri vuba butagomba kuzarenza igihe runaka ariko gito cyane nyuma yo kwambika impeta ubu ngubu mfite amakuru yuko ubukwe bwabaye buhagaze reka tubwize abanyarwanda ukuri niki cyatumye ubukwe buba buhagaze murakoze n'urujijo ruveho kuko harimo abantu bahita babifata ukundi ese mu wenda n'urugero nk'uko cyagiye twabivugaga nka mbere muri comment bamwe na bamwe nuko ugasanga abantu benshi nk'uko babitekerezaga mbere bakavuga bati ari nkanje na ndetse uriya mukobwa nkisangira mwanjye ari nkanje sinakabigenje kuriya ariko buriya sirumbabare mbivuge urumva ari benshi baba bavuga ngo ubukwe burapfuye ngo umusore amukatiye ngo isubundi imiryango ikomeye iba hanze agiye kwibera hanze kwibera hanze rero nanjye numva ko nk'umubyeyi ahitamo uko abyumva rero abantu bamari mu ngenge ntabwo ubukwe bwarahagaze ariko ntabwo bwapfuye ntabwo wahuye reka mbanze imirongo wabyakiriye gute kuba buhagaze mu by'ukuri wari uzi ko buzaba mbere y'uko umwaka urangira none burahagaze wabyakiriye gute kirema ntumbeshye ntabwo nakubeshye maze kumenya impamvu baransobanuriye na famiye ye baransobanurira ukuntu ibintu bimeze n'ibyangombwa bashaka kubanza gushaka kugira ngo ibintu bigende neza numva nta kibazo kuko nawe ngiye nawe ntahagiye kandi urukundo dukundana ntabwo ruhise rugwingira wenda ngo ruhise rupfapfana abenshi nyine ndibunini babyumva azavuga ataramukatiye yamukatiye nyuma yo gutera ivi ibintu bavuga amagambo menshi ariko nyine njye cyo nzi cyo ni kimwe nyine nuko ankunda kandi nanjye nkaba mukunda kandi ntewe ubwo dufite n'imwe tuzabigeraho wahuye n'amagambo menshi akaguca intege ukumva none urasaze iyo mpeta izaguheraho uzageraho yivane mu yibike ntabwo wigeze uhura n'amagambo nk'ayo ntabwo yabura ariko njye icyo nzi ni kimwe nuko mwizera kandi nawe akaba anyizera ubwo rero nta n'impamvu yo kuyikuramo niyo byaba mu myaka iri imbere nakomeza nkayambara kuko nyiha agaciro mu magambo wibuka Faranswa abasuye yabaganirije nayake wibuka donko yakubereye nk'impamvu utajya wibagirwa nk'umuntu urukundo rwahiriye nk'umuntu abantu bakunda amwe mu magambo yakuganirije utajya wibagirwa aza ndibuka ari ikintu yatubwiye kasi epizode niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane gukurikira ibiganiro bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza imbuto ameze neza nkwifurije kwihangana kano kanya aho waba uri hose ikiganiro ushobora kuba gitangiye utameze neza ariko mbere yuko ufata undi mwanzuro ari wose ilifoke ubanza kwihangana nyine ukabanza ugatekereza ukabanza ugakomera hanyuma ukabona gutekereza ikindi kintu wakora hari nka couple kano kanya ikurikiye ikiganiro wenda uwo bakundana batameranye neza yamubabaje cyangwa yamufasha mukorera cinyuma cyangwa se nyine hari ukuntu batameranye neza baba barashakanye cyangwa se bitegura gushakana abo batameranye neza bihangane bababarirane baganire icyo nzi cyo ahita mubwira ati ndaguhamaga kugira ngo tuganire kandi bizaca mu niki cyatumye mutangira musekare kamera ngawe nakantu ukunda gukoresha ngo yo ni kasem yoza kambwira ho kare ari mavuga ngo ku kiganiro mwakoranye na Rocky na Kadafi tita twibuka akantu ukunda gutangiriraho ngo yo ni kasi epizode tuvuye amakuru ni beza tumeze neza turagenda cyane urasa neza cyane vraiment sinzi Jerome impamvu yakugiriye ishyari n'ishyamba adashaka kwerekana inkweto nk'iy'abadiplomate arabizi ndatwika wambaye nk'abadiplomate amasogisi arenze inkweto nk'iy'abadiplomate ni ukubera imana ubuzima bwarahindutse kwa kebeko uzi ko abantu nta makuru baheruka ni ukubera imana asike ibi bintu wari ubizi wari uzi ko bizagira bikagenda gutya ariko imana yamanutse nyine
ikazi kamanuka ikavuga ati umwana wanjye reka muhindure iraguhindura nakubonye uza ndavuga nti wawe ukuntu atambuga urumva yakoze mu mufuka uvuga ati none ni umudiplomate ubuzima bwa oya ndimo kwitoza kubera just nkunda president nyakwa president wa republika nkunda ubujye atambuka nkunda geste akora nkunda ubujye ubyambara bari smart just nkunda akwaza ubwenge je rero mbimwigiraho nange mba numva na nubwo nago nagenda nkaba ariko mba numva nagenda nkaba yego tinyurira umukazana avuga rero imbeho ya mwishe ariko ni gute imbeho yica ya yego imvura imaze kugwa ukaboka kwishe imbeho yanyishe hano twa turi hari akonje vuye ahije tubiye gusenga akuje ubyeriza abantu kuri tuvuye gusenga imana tubiza ni tempo gusenga tugeze hano akavura karagwa kaguye arakonja arambira ngo arumva ngafite ubukonje tumbwire ihangane mukanya turajya kunywa icyayi ubuzima bwarahindutse ubuzima bwarahindutse amakuru umeze neza biragenda Shea urasa neza, agasatsi wagafunze neza, kareba ku ruhande. Murakoze. Yewe umaze kuyimenyera kuva yayigushyiramo ibintu. Eh, umaze kumenyera. Oya. Umaze kumenyera. Eh, nabwo kwisiga ugiye nko kuva nko mu rugo ngo usange usubiye nko kwireba ugeze nko kwiremba. Aisigaye hora. Yabaye nk'agapfuka muntu. Zigaye horamo yoy inganga pfukamwe ahantu hose bumva bimeze bite se ahantu hose ufite mugani wawe iguhoramo nta gushura kwi ebana igihe cyose mba numva meze neza kandi binera ishema kuko mba ndi kumwubahisha nubaha igikorwa yakoze kuko ni inyamibwa ni indashyikirwa Uzi ukuntu kameramani abo agira amafuti Jerome mushyiramo ni inyuma amushyizemo kameramani Jerome agira amafuti Jero ibintu wigize siko mwitwa wamwitaje cyane harije ubwo ninde witaje undi muri mwe kandi niwe yashyizemo intebe iracyari yose ni intebe yenda oya Ine ndebe cyariyo. Yewe urabona namusate nasize n'umwanya. Ano ano aracyari mu. Kunyerera. Mhm. Agira ruguru gatatu rebe. Aha uri ku. Mukaya ndabanyoze hano. Ngomba musumba. Rika nsenye imano. Amakuru rero amakuru y'iminsi y'abantu bari babakumbuye duherukana bagutera ivi twakoze akaganiro gato cyane cyo giye bari kubajyana ngo mujye gutamira mujye kumera neza murye ntimwaganiriza abantu neza ndavuga nti ubu ngubu arandi makuru ahari abantu bari biteze yuko byibuze muri uko kwa 10 ariho bagomba kubona ubukwe bwanyu ntago bwabaye hari impamvu butabaye naye abantu bari buze kubimenya bamenye impamvu Kevin wagize amahirwe akabona umuryango nyuma y'imyaka myinshi akahita agira n'umugisha akahita abona umukunzi akahita mwambika impeta ariko ubukwe bukaba butarabaye abantu nyine bahita bibaza impamvu niho turi buze kureba reka mbanze nigarukira hafi ahangaha Kevin bite rero ni byiza ndashima Imana ubu n'ukuri umwaka wa mbere umwaka ugitangaza ariko mpora nshima Imana ko igihe cyayo kigeze ko yigaragaza hari indirimbo muri no minsi nimo gukunda ivuga ngo muri cyagiye nari ndi mu cyumba ndi mu nsenga nsaba Imana ariko uyu munsi yaranshubije kuko ibyo yakoze ibyashije nibyo byari bikomeye ibisigaye nzi ko na byiza bikora kuko ni Imana nyimbabazi y'inkemwe kandi nkongera gushimira abanyarwanda ndetse abantu bose bashimira mbikwiye ku mutima kuko buriya iyo umuntu agufitiye urukundo akwankuraja ugira umuntu kugira inama burya birashimisha kuko mbere wasangaga nta muntu ngira inama ariko kuri ubu njya gukora nkagisha inama abantu bagiye batandukanye urabizi byinshi nakubwiraga ariko kuri ubu nsigaye ngira n'abandi bangira inama kuko urabizi ko mfite n'umuryango bita Child and Rwanda Family nashinze wita ku bana batazi inkomoko yabo yaba barokotse jenoside ndetse n'abandi babyarwa n'ababyeyi gito bakabata kuko rero nararebye mbona yuko nta muntu n'umwe wagiraga utuganiriza ugasanga umwana yahohotewe ntagize umuntu ugira gute
uba wa muvuganira ibyo byose kubera imana uno mwaka tuni imana yarancuje kuko karere ka Bugesera kampaye cyangwa umbwa kinyemera kuhakorera kuko niho mfite biro ubwo rero urumva ko noneho ngiye kwagura ya hoteli nari ndimo mvuga n'ibikorwa byinshi nari ndimo mvuga ndimo kubona ko bizava mu kubivuga bikaba mu bikorwa wabaye inzobe Kevin wagiye aritukuje sibyo oya na uziki oya mvugishe nabesh niba tarize besh besh abesh ke yuri gura nazo rebu kurusiga usemana siko ne nakuyewe amutivuze babgarayire uri kumukora biki mukazana ndi kumwitaho namuba hafi sindi mu rukumbu nzira umwica numuherana oya eh ara abantu bajya bajya kubana tubona imbere hariya ibintu bimeze neza bimeze neza mbere yuko yongeraho ngawe we biramutse bibaye mbere yuko twambara amakoti tukajya ku murenge tukajya kwa pasiteri hariya muri Zion Temple aho imbere rwose bimeze neza yarashyizemo umukobwa cyangwa umuhungu hari ikibazo cyaba giharira ndibariza umukazana yabonye ikibazo cyaba gihari mbitewe n'ukuntu abantu bakubona ukuntu abantu barema kuzi kanaka wenda aritonda meze neza bakabona ibintu birahindutse kandi bari bakwiteze wenda ikintu cy'ikirori ariko ikirori n'ubundi cyaba gihe cyaba ariko hari igihe nk'umuntu umeze gutya ahora n'ikibazo mu kirori ugasanga nk'ano mu gihe cyo guhagarara aricaye ugasanga ntibimeze neza ariko ni na bibi ugasanga rero ntabwo bigenze neza nk'ahantu yari kwishima ugasanga ahuye n'ikibazo nyine usanga ararakaye meze nabi ntabwo bameze neza ariko bitabaye ibyo ubundi yaba nta kibazo ni nta kibazo iyi agategereza bitabaye ko uzajya uhagarara abandi bicaye ngo bicara abandi bahagaze yaba nta kibazo rwose ujyanye rimwe n'ikibazo ku rundi nta kibazo kuko n'ubundi ntabwo wabyanga buratangira mukanya nakore ikiganiro na Apostle ari kuvuga ati hari ikintu abantu bakonsoma mariage imbere bakumva nimba ibintu bishobora kuzaba bimeze neza ntabwo muratangira gukonsoma oya ahubwo turimo tura bivugirwa ntabwo urakonsoma kuva wamenyana nawe oya kubera ko reka mbwire twanyuze mu buzima bugoye ubwo buzima twagiye tunyuramo ntago twemera gusesagura ahubwo buragufokasinga gusesagura ikisaho ngabo wenda reka wenda ikintu nakwemera tuveze tugiye kujya gusenga wenda aho wakoreshaga den reka tuvuge taxi koresha ariko gukonsoma navugaga ibyo ngivyo byo nabyumva nibyo rero ndi ku ntago ariko gukonsoma navugaga gukonsoma ibyo uzakonsoma muri munsi w'ubukwe ukabikosoma nyine mbere yuko ubukwe bugera nibyo mvuga ari byo byatuma hazama ko gahungu ko gakobwa nibyo navugaga kubera ko reka umbwire ntago ari njyewe naribabwiye nkunda ubukwe ari wakunda ubukwe kubera ko just nahoze nsaba Imana gukora ubukwe kandi ikindi nkabukora wo turi kumwe kuko kuri iki gihe hari igihe ingo za benshi zitandukana kubera ko umuntu babanye ko batakundanye ahubwo ari cyo kintu bakurikiye ariko iyo wakurikiye umuntu ukamukunda uwo ari we ukamukunda icyari cyo ntago ibyo bikwankuraje cyane ko muri waruvuze gusesagura mariage konsomaho mbere nakoresheje ijambo nyine ri kugira abana bato bataza guhita babyumva gukonsoma mariage mfata avance mbere ntago bikwankuraje cyane ariko buriya iyo abantu badakundana cyane ibyo ngibyo birabankuraje ariko iyo icyo kintu wavuze uti ngenda mukundira uwo ari we ntago narebye kuri ibi ntago ndeba kuri ibi ngibi ntago bituma mukonsoma iyo ntuzi
kubona baryamana batarashakana kive mwebwe n'iki kintu cyabakomeje kikabafasha mu gihe kingana mwarabivuze ubushize igihe cyose mumaze mukundana nti nayo mpamvu ntigeze mbabwira ngo mwivuge kubera ko bamaze kubamenyera we barakumenyereye mukazana no bushize twaraganira ubwo wayimushyiragamo umugani wawe n'iki gituma mu byukuri cyabakomeje mukumva ko mudashobora kuryamana mbere yuko mubana ntamatse kuba ufite keve ayo matse kuba ufite dodo ajara ko heruka kubimubwira aise kuraba ati niyo masa nibutse ikintu cyagiye yankoreye none ndangize mvuge ngo yego gore iyo agira isoni ngo ntiyabasha gutanga kisi gusomana anje cyari arantungura nago nakongera gukora ikosa atongera kansepe ariko ikintu kidushoboza twese turasenga tukubaye imana kandi ikindi ibintu byacu byose tugereka imana ikindi nanone kidukomeje nuko dufite intego turashaka kuva kuri uru rwego turiho tukagera ku rundi ese ni gute nzagera hari imbere ni gute nzatera ikirenge mu cy'abantu kuko buriya nkunda muzehe François juste nkundira couple uri uririmba umwana n'umutware juste mwigiraho ibintu byinshi ibaze kuba warakundanye n'umuntu nk'ubu ngubu tukimeze gutya tukazarinda dusaza tukibyirana ndagukunda ndakubaha juste nyine nkahora numva ko buri munsi ari mushya kuri nje kuko agatongo kave mwatunguye n'umuri urumva François n'umwe mu bantu madamu we afite imvi na we afite imvi ariko bahora mu rukundo mu biganiro byo baba bari mu rukundo babwirana utugambo twiza watunguwe n'ukuntu bari abantu banganye bakiri mu rukundo byarabatunguye byaranunguye cyane kuko akantu kose bagize urangiye kubareba kubera ko sibye François ndanamuzi yakundaga kudusura nkiga mu Gahozo Sharon kuko mama waturiraga mu Gahozo bari inshuti rero yakundaga kuza akaducurangira juste na uko namubonaga niko noneho namubonye ari kumwe n'uwo muryango mu magambo wibuka François abasuye yabaganirije na yake wibuka donc yakubere nk'impamvu utajya wibagirwa nk'umuntu urukundo rwahiriye nk'umuntu abantu bakunda amwe mu magambo yakuganirije utajya wibagirwa aza ndibuka ari ikintu yatubwiye kuko hari harimo ari umuhungu bita Louis akunda gitari yamwemereye ko azamufasha gucuranga iyo gitari ikindi yaratubwiye ati twamubajije ese kuki wagiye kuririmba umwana n'umutware igitekerezo cyavuye he atubwira yuko buriya mbere yuko umuntu aba mukuru abanza kuba umwana yamaze kuba umwana bimu uva ku mwana ujya kuri yatubwiye yuko urabanza ukaba umwana wamara kuba umwana ukazamuka ukaba umutinija mara kuba umutinija ukakuzamura ukagera mu bwangavu mara kugera mu bwangavu ukagufasha kuba umugabo ariko buriya umwana ntago bivuze ngo ube ikigande ahubwo ubu umwana wa wundi isi yose izaba ufite ibitekerezo bizima ni nacyo yashaka kuvuga ufite igitekerezo kizima wa mwana uyu munsi kuko abantu benshi tukunda gufata abana nk'abana ariko abana buriya umwana ntajya beshya umwana avugisha ukuri umwana n'ijambo ry'Imana riravuga twebwe twemera Imana riravuga ngo Yesu akunda abana bato mureka abana bato bansange kuko abazajya mu ijoro zabo bameze nkabo rero na nigiyemo icyo kintu nanjye numva ko nago mbikora ijana ku ijana ariko numva nakagira abantu bose urugwiro nkakunda abantu bose ari nacyo cyanatumye mvuga se kuki aba bana batazi inkomoko baba ku mihanda izi za mayibobo kubera iki ntagakoze geste juste wenda yo kubereka ko hari ubakunda kuko buri iyo umuntu musanze nkuko nabikubwiye buri hari ahantu tuba turi tuba tubabaye cyane ukora n'ikintu ukavuga nta muntu mfite unshima ariko iyo ufite ugushima birakugira rero uramusaza mwigira namwigiye icyo kintu mwongera kumwigiraho ariko
nu mama mu gahozo yarabitubwira ko yari inshuti ye ni nawe yari yamutuzaninga tusurutse anatugire nawe yakundaga kuturirimbira ari indirimbo ya Rugamba Cyprien irivuga ngo murumve twana twanjye nabaraza urukundo ubwo rero urumva ko iyo umuntu agufunguriye akakubwira ko kanu icyo gihe wende yuri muri ibyo bikomeye ntago byumva ariko ubu urabyumva ko ubyumva neza cyane sheri wawe iyo ugiye kumuhamagara mu izina umuhamagara ute wenda yakoze amakosa cyangwa yishimye cyangwa yagushimye yitwa B B uyu muhamagara mu izina aha kumuvuga mu izina B muhamagara ibintu bibiri oya mu izina rya babyeyi uri kumuhamagara rya nako mbiheruka ndaheruka sheri oya nako mbiheruka Ubu ni waryibagiye wase yararyibagiye. Aya ndarize. Uri mu Clemence. Ugasaka kurumva ko nayo yirwa ko Imana. Okay. Kirema mu ijoro riri ya joro bakwambika impeta mu rugo utashye ku munsi wakurikiyeho. Famiye yawe n'inshuti zawe zabyakiriye gute? Niki cyagutunguye doko ukurikije uko babyakiriye watunguwe mu niki? Aya natunguwe. Hari igihe nari nzi ko wenda bari bufate nabi. Ariko natunguwe no kubona bose babyishimiye ahubwo bashaka gukora ikirori ibintu ni byiza noneho tumenye ko noneho ufite intego ntibundi twabonaga gutya nyine ariko ubu ngubu ngenda tukagira umugiye muri bimwe byanyu ariko ndangije nyine urabona ko asigaye agenda ariko bahita babishyireho avuga ati bya bintu nyine ni byiza turabishyigikiye ahubwo ikindi atakubwiye yagize byamutanze ikiganiro cyabo bakirebye imbere yuko agerayo sibyo basuhuze n'ubugerayo baragukurikira amakuru bari bayamenye tuduha amakuru neza none ukuntu byagenze inkuru noneho nsansoza bari baraje kumenya amakuru ntabwo batunguwe n'uburyo basomanye imbere ya kamera batari banazi ko usanzwe usomana ari mwase Okay. Ntago ntagaje bikora. Buriya yabikoraze kugira ngo Jester yereke abantu ko. Ubwa mbere arabikoze? Uri? Na makuru ufite. Ubwa mbere. Sameshye. Arakubeshye. Okay. Arakuneza abantu. Navyemeshye. Kevin famiye rero. Duherukana ikiganiro ngira ngo nabwo nitwe twagikoze mu iraminsi famiye zawe ziri kuboneka hirya no hino imihanda yose. Ubu ngubu hamaze kuboneka umuryango waungana gute kuva wakora ikiganiro gishakisha umuryango donc ntago baheruka amakuru y'ibyo bintu mbere ya byose nkuko natangiye mbivuga ndashimira abanyarwanda bambereye nka famiye just buriya niyo wenda umuntu utanasanga ari umubyeyi wawe ariko byibuze langage yakweretse ikwereka yuko akuri inyuma ababajwe nibyo uri mucamo ababajwe n'ukumeze burya nukuraho bari Imana igiba umugisha abanyarwanda bose ndetse n'abantu bose yaba barundi yaba abantu bose bagiye batandukanye bagira umutima utabara kuko ari ikintu byongeye kunyigisha byongeye kunyigisha buri ibintu byose byanjye bigenda bimpisoma byongeye kunyigisha ndinde ese nshobora gukora iki nuza perezida wa Amerika ni wavuze ngo never give up niba uri mu bintu wibivamo ahubwo byahise bima indi motivation yo kuvuga ngo ndakora iki noneho niba hari abantu batasinziriye kubera kubwo agahinda mfite kubwo umubabaro mfite nari maranye urumva kumarana umubabaro imyaka 27 ni ikintu kiba gikomeye cyane no kubyakira biba bikomeye cyane ari nabyo kintu wenda umuntu ahita abona kikahita kimukubita noneho akahita asagwa n'amantuza n'amarangamutima akahita kubira ko just nubwamera numvishe wenda n'urugero ngiye kuguha umuntu araguhamagaye ndi mama wawe urumva icyo gero kubikubwira uhita wumva muri wowe nanjye nashubijwe bigatuma rero bigira ikintu byongera kugutekereza utekerezaho rero bya famiye just urumva ko wenda turagiraho turimura n'ubukwe kugira ngo nyine tubanze
dukore ibisabwa bya mbere ko tutaragira aho ngo kubijyanye n'ubuko hari abandi bantu wenda babonetse bo mu muryango wawe urumva icyo giye hari habonetse wenda uvuga ko ari mama wawe hari habonetse uvuga ko wenda ari mushiki wawe hari abandi bantu nyine babonetse mufitanye isano nyine urashaka kubivuga naga nari nashaka kubivugaho cyane ariko barabonetse ariko jese ariko ne kuvuga bamaraso hari bamwe bambwiye ko just ba bambwira ati ubukwe bwawe hari icyo tuzagukorera ariko buriya nyine nkuko ni ijambo ry'Imana rivuga ngo yizere umwana w'umuntu avumwe nago nabyizere cyane kuko buriya nago yego bundi amarangamutima nkunda kuyagaragaza ariko hari igihe wizera ikintu karenze rero hari nacyo nacyagiye cyanyigishije kuba mama nyine muntu yaravuze ati ndi mama wawe nkahita nihutira kwita bitangaza kuko just urabizura inshuti yanjye nacyo naguhishe rero buryo hari ikintu hari igihe ikintu kikuzaho wowe kiketa gitwikurura bya bindi byose byari bikurimo kuko buri ujya gusohora amarangamutima ari uko wabonye koko ko ibyo bintu nawe byagukoza ahantu kuko urumva nta wabuze namba uririrwa wiruka mu Kigali ubonye umuntu none ukubwira uhita wumva amarangamutima azamutse rero ariko nabyo nyine mvuga ndashimira cyane abanyarwanda bambwira yuko ubukwe bwanjye hari icyo bazakora bazamfasha rero ku bijyanye na famiye reka mu magambo make famiye bazazibona bazayimenya ndabizi kuri Max TV famiye yawe bazayihabona yose uko yakabaye bazayibona niki cyatumye rero ubukwe ubwo wambika impeta wavugaga yukwe ubukwe buri vuba butagomba kuzarenza igihe runaka ariko gito cyane nyuma yo kwambika impeta ubu ngubu mfite amakuru yuko ubukwe bwabaye buhagaze reka tubwize abanyarwanda ukuri niki cyatumye ubukwe buba buhagaze murakoze n'urujijo ruveho kuko harimo abantu bahita babifata ukundi se mu wenda n'urugero nk'uko cyagiye twabivugaga nka mbere muri comment bamwe na bamwe nuko ugasanga abantu benshi nk'uko babitekerezaga mbere bakavuga bati ari nkanje na ndetse uriya mukobwa nkisangira mama wanjye ari nkanje sinakabigenje kuriya ariko buriya umuntu mwa mwarababaranye sibyo umuntu uba warakwemereye akakwakira ukuri ntago ari icyo kintu wakamurutishije ndumva bya ari n'umuryango wawe wakishimiye yuko uwo muntu ahubwo yagufashe akanakwemera muri icyo gihe kuko ari benshi cyagiye wenda n'urugero mbabare mbivuge urumva hari bamwe twakundanye mbere ariko kubera ko babonye ko nta just nta bushobozi nta famiye simfite ahantu runaka akagenda ariko undi akaza akavuga ati nzagukunda ukuri nakwakira ukuri kandi ndagukunda rero nicyo kintu cya mbere nakavuze ntago rero ibyo ngibyo byari kuruta ibyo ngibyo ngo noneho ngo ubukwe buhagarare ngo ko nabonye umuryango ko nagize kubera ko just ndagukunda kandi nagukunda iyo uriwe urumva kandi ikindi ari benshi baba bavuga ngo ubukwe burapfuye ngo umusore amukatiye ngo ese ubundi imiryango ikomeye iba hanze agiye kwibera hanze ariko ibyo byose ntago wabirutisha ukunda kandi ikindi n'umubyeyi wawe nyirizina yishimira iterambere ry'umwana we akishimira ko umwana we icyo akunda ari cyo n'umubyeyi we akunda njya mbibona kenshi kuko naguhaye urugero ngendagenda ntanga urugero kuri Francois kuko byatambera role model mu byo kubaka abana be aba freedom bagahitamo uko we babyumva rero nanjye numva ko nk'umubyeyi ahitamo uko abyumva rero abantu bamari impungenge nagukwe bwarahagaze ariko ntabwo bwapfuye turimo turabwigiza kubera ko urumva ko muri ibi bihe kwirangamuntu nta kintu cyari cyanditseho urumva ko kujya gusohora irangamuntu hamwe agasohokamo amazina y'umukobwa agasohokamo imiryango n'ibisekuru ariko wowe hagasohoka nta kintu kirimo harimo tire biba bibabaje kandi ubu noneho imiryango yarabonetse ubwo kuko
bitanakunze just bemera kumbera ababyeyi ubwo rero ntago umuntu noneho kuko noneho wakabigize ukigizaho gato kugira ngo bigufashe ku gukora ibyo byose ndetse n'umuryango uzimutekane mufatikanye kuko urumva nge nabyihutishaga kuko byari ro 25 z'ukwa 11 murenge mu kuri mariage ari ku 8 z'ukwa mbere ariko ibyo nabyihutishaga kubera ku bw'ubuzima cyo gena n'indi mu bugoye ikindi na projet yange kuko nshaka gukora projet yange ndi umupapa kuko buriya uyo urumupapa ugakora ikintu ugikora n'umutima wawe wose ntago ugenda uvuga uti kuko arimo nabantu bibeshya kuko rika mbwire arimo natwe harimo abantu bagorana ugasanga umuntu araje ashaka umuteretana urumva ugasanga umwanya wagakoze icyo ugomba gukora urimo kuta uri ibyo ngibyo rero ni nayo decision nafashe kuko ngomba gukora projet yange mfite urugo mvuga ngo ndataha nsange niba nagize stress ku kazi ne kugenda ngo nge muri ghetto mbabare ahubwo ngende mubwira ati byagenze gucya na gucya ampumurise burya kijya kintu kirafa abenshi ntago bazi iyo banga ariko iyo banga rirafasha kuko abona agiye nganira nabo agiye numva icyo kintu bakivuga kandi ikindi na excellence akunda kubivuga just iyo ufite famiye burya igira icyo ikubwira ikakubwira iti ndibuka Sadat uyu kuko mfana Rayon Sport uyu wari perezida wa Rayon Sport uzi ibibazo yagiye acamo mbese ajya kuva ku buyobozi ni famiye urumva stress ajya gakura muri twebwe abafana ba Rayon Sport kuko Rayon Sport dukunda insinzi akagenda akajya mu rugo ibaze noneho ujya nko muri ghetto wazagira nyine ugasanga ugiye kwa rubangura uri yahuye ariko iyo ufite umuntu utaka kubwira ati nyakubani karibu numvisha ari ibintu bya bimeze gucya na gucya ntago ari cyo cyakabaye icyo ngicyo birafasha cyane ari nacyo cyanatumye muhitamo mu bandi kandi nkishima ko yanyakiriye ukundi atigeze yakira icyo nari ndi cyo ahubwo urije nawe ahora bimbwira nanjye mpora mbimubwira namukundiye uwo ari we nanjye kandi nzi ko ahora bimbwira yankundi wari we icyo kirema nyuma y'ibyo bintu bimaze kuba urumva ubukwe ntabwo bwapfuye ariko bwarahagaze ntabwo wahuye donc reka mbanze mirongo wabyakiriye gute kuba buhagaze mu byukuri waruzi ko buzaba mbere y'uko umwaka urangira none burahagaze wabyakiriye gute kirema ntumbeshye ntabwo nakubeshye maze kumenya impamvu baransobanuriye na famiye ye baransobanurira ukuntu ibintu bimeze n'ibyangombwa bashaka kubanza gushaka kugira ngo ibintu bigende neza numva nta kibazo kuko nawe ngiye nawe ntahagiye kandi urukundo dukundana ntabwo ruhise rugwingira wenda ngo ruhise rupapana abenshi nyine ndubunini babyumva azavuga ataramukatiye yamukatiye nyuma yo gutera ivi ibintu bavuga amagambo menshi ariko nyine njye cyo nzi icyo ni kimwe nyine nuko ankunda kandi nanjye nkabamukunda kandi ntego ubwo dufite n'imwe tuzabigeraho wahuye n'amagambo menshi akaguca intege ukumva none urasaze iyo mpeta izaguheraho uzagera uyivanemo uyibike ntabwo wigeze uhura n'amagambo nk'ayo ntabwo yabura ariko njye icyo nzi ni kimwe ni uko mwizera kandi nawe akaba anyizera ubwo rero nta n'impamvu yo kuyikuramo niyo byaba mu myaka iri imbere nakomeza nkayambara kuko nyiha agaciro utazakora ikosa shaka vibe oya ikindi reka mbwire ikintu cy'ambere njya mushimira sibyo afite abandi badafite ni umuntu ubasha kwihangana rero kugira ngo ubone umuntu wihangana kuri iki gihe biba bigoye kuko ujya ubona ambabarire reka muvuge kuko ni umusitari biju yambikanye impeta ari umusore bambikanye impeta bavuga ngo ushinguye ngize sibyo nyuma aza kutubwira ati byapfapanye byagenze gutya burya rero ariko iyo wenda
sinamenya wenda icyo ko byagenze wenda bije ari gye azabivuga ntawamenya ariko uyu nguye icyo mukundira narabimubwiye ariko nagiye kubimubwira mfite ubwoba kuko urumva ni njyewe wapushingaga babwira ati mumbabarire kuko mba njyenyine ndashaka ko byibuze njye ngira umuntu ntaha nkabwira ibyanjye naba narwaye nkagira ungwaza kuko umva abaga muri geto wenyine urumva ko rero biba bibabaje urwaye niko ari bitangaza mugiye kubana muri etage ibaze nk'icyo kintu urumva nk'icyo kintu nyine ibaze nyine bizi ko famiye nta kintu na kimwe uzayiburana none ibaze nk'umukobwa wakwanze ngurakennye agiye kukubona ahantu areza ariko imana ngaho se ni bibi ariko bizaba kubera imana abaga nko muri chambre akabona akakubona muri etage usigaye nawe reba kiremaze nako nuko navuga ati aho ninge uzawicaye tabantu bangiye bamwanga ariko bagiye kumbona ndi mu ndege ngenda atari kibi nege ibigeragezo bibyari bisubiza iyo siwumva ni icyo mukundira kuko buri amugani na teo niwe yigeze kubirimba aravuze ngo ibigeragezo sikarande kandi kubaho nabi nabwo sikarande buriya umuntu agira ihere buriya ntitukakureho umuntu amaboko nijyo njya mbwira abantu bo ku mihanda yo mpuye nabo umwana ndamubwira nti rero wa mwana uyu munsi ubayeho gutya ariko ejo niwe u Rwanda dukene niwe Rwanda rwesha ni wowe uzaba umuyobozi w'ejo hazaza kuko aba barimo baravamo nawe wakagombye kuzuga kurira igihugu ugatanga imbaraga zawe buriya rero harimo abantu bamubona wa mwana wo ku muhanda bakamucira iteka kuvuga turiya ntacyo azimarira mayibobo uriya se buriya azimarira iki uriya urara mu biraro ariko buriya imana yo buriya biri kumwe nawe kuko buriya ni nayo mpamvu sinzi nkunda zen temple kureg egrise zen temple impamvu nyikunda ari umupasiteri ejo bundi watwigisha yatubwiye ngo buriya imana ntago wowe iguta niyo waba uri umunyabyaha ukora ibyahute uri ukagenda ukanywa ugasinda ukagenda ugwa ariko imana iravuga turiya n'uwanjye isaha n'isaha zahinduka rero buriya ntihakagire umuntu ucira umuntu iteka uwo muntu atarashya mwuka kuko isaha n'isaha wasanga aho wicaye ejo nawe yaba hicaye aha nicaye ejo kuko ahandi ejo hazaba hari undi n'ejo bundi hari undi sibyo sheri Reka nimarize Kirimazi. Kirima, inyuma igihe ubukwe buzabugarutse. Urumva muri no minsi turi. Ni na mvuba. Muri no minsi twaya tubona abagore bari kurwana n'abagabo mu nsengero, bari kurwana n'abagabo ku murenge, yamutanya abana, yagize gute. Uba wumva kugira ngo urugo rwawe mu by'ukuri muzasazane nka Francois nk'uko umugabo wawe wabikunda. Uba wumva urugo rwawe ruzaba rushingiye ku kimu by'ukuri. Kizatuma urugo rwawe ruhora rutemba amata n'ubuki. Cya mbere cyose biva mu gusenga. Murayisenga wizera Imana nta kintu itagukorera. Hari igihe gucisha mu bigeragezo ari nk'akayunguruzo kugira ngo ikurebe ariko ibyitwayemo neza bigusiga uhagaze we ubwo rero hamwe no gusenga kubera Imana tuzasenga kandi Imana iradukunda iradushyigikiye urugo rwacu ntabwo ruzarangwa n'ayo matiku mucyafu si wumva Imana irahari kandi iri kumwe natwe kuko ntabwo tubyifuza natwe tujya tubibona ingo z'iki gihe ubona bakoze mariage ejo bundi nyuma y'umwaka bataranabyara kumva bagiye kwaka divorce icyo gihe rero twe ntabwo tubyifuza kandi ndakeka ntabwo bizabaho kubera Imana menya ikindi navuga njye buri gihe ahora ni mushya uko mubonye uyu munsi siko ejo nongera kumubona n'ukuri kubera ko burya reka nkubwize ukuri ubanza sigutereta kebibaza sigutereta shake ubanza sigutereta byatara uko reka nkubwire sibyo ari indirimbo nkunda ivuga ngo ninde undirije umwana yo gacaracara kuko ni indirimbo za kera gusa kandi ukiri muto uzi impamvu nzikunda zirigisha zira ndirimbo ziba zirimo ubutumwa zigisha ariko ab'iki gihe bararirimba icyo ashatse kuririmba ako kanya
ukaba kiri kuvuga impamvu rukundi yende rero impamvu ngiye mubona buri munsi abamushye buri munsi uko genda rero iyo ubona umuntu agenda abamushya kuri wowe cyo waruna mubajije uyu munsi ndaje mbonye yabaye mushye bituma urukundo rwanyu ruhora ruramba rugatuma urukundo rwanyu ruhora rugirana ari nacyo nshishikariza urubyiruko rw'iki gihe wibona umukunzi wawe nugera ari ku muhanda ubona undi ahubwo nugera ku muhanda ukabona wa wundi ukunyuzeho uhituma ukarasa muri ya shusho y'uyu kuko bizagufasha kuhita wumva ko wawe ari urenze aho kubona umuntu kuko abenshi dukunda bakunda gushiduka urubyiruko rw'iki gihe abakobwa b'iki gihe nabo rero sinzi Imana iki ibafasha harimo abakobwa ntago ari bose ariko usanga bashaka kugusha abahungu bashaka kugusha abagabo bakambara uko batagakwiye kwambara ariko buriya we musore byima amaso ikindi uhita uvuga uti mfite kirimansi wanjye kirimansi wanjye aramurenze uriya kure yaba mu mico yaba mu myitwarire yaba mu migendere ibyo bizajya bituma bibafasha urukundo rwanyu kuramba Okay. Bizagenda bibafasha ku rukundo rwanyu ruramba nago ndivuze kubatindana Clemence arashonje ukuntu ari kandi Birashonje urananiwe rero. Okay, reka nkurekure rero wigendere na Kevin mujye kwinywera icyaye ariko ntago nahite nkura ariko nanone gurya. Uba wumva urumva wowe na Kevin mu byukuri mwanyuze mu bigoye nawe yanyuze mu bigoye n'urukundo rwanyu n'ubundi murunyuranamo mu bigoye uba wumva nk'ikosa ntago mvuga ngo mwatandukana ariko wumva nk'ikosa Kevin yagukorera ukumva gushenga uyu mutima ririhe yibagije ubuzima twanyuranyemo ngasanga niba wenda bayeho neza agize ubwo buzima bwiza ngasanga aravuga niyo mbimenya simba narakundanye nawe mbimenya ntabwo tuba twaramenanye mba narashatse abo turi mu rwego rumwe tukimenye nacyo cyambabaza ariko ntabwo mbyifuza nazakorekoza kuva wamwambika impeta yari yakubabaza na bino bisanzwe wenda tugahunda turi aho ngaho oya nta kintu murapfa namva ntakuraka ntako abantu ntago basanzwe iteka duhora twifuza ko twahora duseka oya igushyiramo nta kintu murapfa namva haba no kwica gahunda nacyo oya ikiza cyacu buriya koko ntacyo cyarambiye nagakubeshye kuko buriya niyo tujye kuryama kuko tubanza kwiragiza Imana yaraye iwawe cyangwa kuri telefoni iwabo cyangwa ndi mu rugo rero dukunda kubwirana uko umunsi wagenze iyo ari nikosa wenda n'urugero na nkavuga ati wenda nangiye bimera gucya na gucya niyo mpamvu wambuze aho uhita umusaba imbabazi reka ferika itirangira ntago rero ntago bibabaza nago bitera umubabaro nagahuga abantu nago bitabirangira ngasubira ubuzima busanzwe niba ari ku rukundo okay wambwiye yuko akantu kaguteye amatsiko ari akavara bakubura mu maso bareba reka nkurekure by the way nzaba mari urabizi usubirize famiye wenda ubwo uzaba uri free cyangwa se ari ngombwa yo kuyivugaho tunayerekana abantu nzaba mpari naho hanyuma nawe dusubirize nyine umuryango ubabwira ati umuryango wa Max TV wose ni ukuri urabakunda namwe tugana ku musozo rero ku mutima hariho iki Kevin urumva wahuye n'abantu ariko nawe birashoboka ko hari ikintu ushaka kubwira abantu na Clemence nawe nuko tugana ku musozo ikintu nababwira hari ijambo riri muri Bibiliya bavuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena riri muri Zaburi 23 rero nibiringire Uwiteka kuko Uwiteka igihe cyawe wowe urimo kurira uyu munsi ejo uzishima wibabazwa yuko n'ubu buzima buratubabaza cyane ariko buriya Imana ibikunyuzamo ifite impamvu igihe niki kugira ngo nawe uzabe wishimye nicyo kintu nashishikariza abanyarwanda nkongera gushima cyane nshimira Max Steve then muri abantu bacu turabakunda
kandi ikindi muturi ku mutima ikindi numva navuga kimira imana mu minsi zaza tuzabibabwira shaka kuko ari nge ndumuhanze ariwe ndumuhanze tuzasohora indirimbo y'Imana ishimira Imana ivuga ku buzima histoire twagiye tunyuramo zayandika ba kubera ko just azi kuririmba cyane kundusha ariko ari nacyo nuko ntarabona ubushobozi narabyifuze nabitangiye ariko kubera nyine urabona ubuzima nagiye nyuramo nkunda gitari gucuranga gitari ariko sine nabona ubushobozi bwo kuyigura nkakunda kuririmba kuko buriya nyiga mu gahozo naririmbaga buriya uririmbye hari icyo bikwibagiza rero nshishikariza abantu gukomeza kudukunda kandi gukomeza kudushyigikira ni ibintu biba bitoroshye kutugira inama hari abantu bamwe na bamwe njye nshima ukajya nka Kimironko umuntu akahita avuga ukuzihe ati nakubonye aha naha kuri Max TV nakubonye aha ati buriya turabasengera ngo Imana ijye ikomeza kubashoboza buriya rero iyo umuntu akubwiye gutyo nawe uhita ukuramo akandi kantu wandika ubwo rero turashishika rero ko iyo ndirimbo tuzayikora just ari n'igihe no mu ko twazaba twaranayisohoye yaragize kubera kayiririmbana sha ibaze ibyo bintu we mukayiririmbana kiri maze utajyurira ibintu wehe byo kutarira rero ibintu wehe byo kutarira none wonzari yego kuko iyo ndirimbo izabivuga ku musaraba karuvari kariho ya twanishirije ikindi izaba ubwo mvuze muri make kindi shimwa mana aho wankuye kuko yadukuye mu cyobo tutari kwikuramo hari mintare hari harimo ibyo yari bitwasamiye ariko yarahadukuye kuko nibigukuye muri urwo gogo irifuza no kugira handi ikugeza cyangwa se nkuko yakuye abisiraheli muri Egiputa kabambutsa nyanja itukura iri kumwe nabo kandi bitari gushoboka abantu batarabona kubishoboka nibyo bizabikuyemo ariko birimo amashimwe cyane yo gushima aho yankuye yandinze 94 izaba ari nziza ariko iyivugaho cyane kwivuga ku mana kuko nzi ko ndi umwanditsi mwiza ndabashyigikiye cyane iyo ndirimbo ndayitegereje tuzayerekana abana ahangaha bayikunde kirema we ku mutima rero ariko sinzi nimba Kevin yarasoje kimansaje kuturirimbira akantu gato iyo ndirimbo bose cyangwa ku ndirimbo bisanzwe azi kuri ubwo bari hasoreza message yawe yigenera abantu mu ndirimbo kandi ko ihitirema akantu ushaka ukarimbira abantu gakubiye no message wifuzaga kubahereza ndirimbo ngiye kubatura cyangwa se ikubiyemo message nari gutanga nageneza amata ndirimbo yitwa Mane dukunda byahebuje Aya majwi yacu nakunyure mu byeyo turinde tugutaramire tugutetera mu byeyo utaduhana ariko ba umvise voice why you mean the voice cyane ngo you mean mu bukwino bihe byo kutarira nuririmbye ndirimbo niryojwe nturira ngo muzi ahita nsohoka mu bukwerane eman by the way reka mbashimire cyane mbifurize n'ukuri ubukwe bwiza imyiteguro myiza burya nakunze ijambo wavuze bwarahagaze ariko ntabwo bwapfuye isaha n'isaha buzaba kandi navuze yuko impeta yayambara n'imyaka igihumbi mu gihe yaba akigutegereje ntabwo azaba nka Mukamusoni ntabwo uzaba nka Mukamusoni ngo utegereze imyaka ibihumbi humura Kevin rwose vuba azakurongora umere uru nahumure baramukunda yaba bazambera ababyeyi baramukunda
ndumva baravuganye baramukunda kandi nahumure tuzamutetesha uko bishoboka ntago uzahinduka nzi yuko kuva na kera n'abantu twagiye tubana benshi barabizi iyo nahagaze ku ijambo mba nari hagaseho nago ntago nzigera mpinduka ya ya ni kasi episode nizere ko rero bwaryo bi n'ikiganiro mukomeze kuba bafi no kubashyigikira mu bifuriza ubukwe bwiza nyine n'imyitegurire myiza buryo nyine urugendo rwiza rwa muntu satani nawe agenda ashyiramo imitego ye kugira ngo nyine ibyishimo bya muntu bitagerwa ariko Imana ikahaba mukomeze kuba aba hafi mukomeze no gukunda ibiganiro byacu no kubisangiza n'abandi ndetse no kuduha ibitekerezo of course kasi episode that's my name kabu bomba